Nyagasani Yezu nabane nahamwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu kwanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yezu yari amaze kubwira Petero urupfu yari agiye gupfa ruzatuma ahesha sikuzo. Petero ahindukiye abona wa mwigishwa yakundaga aje abakurikiye, ari nawe wegamiraga Yezu bari ku meza, akamubaza ati, nyagasani, ninde ugiye kukugambanira? Petero amaze kumubona abwira Yezu ati, nyagasani, nawe usuye biti? Yezu aramubwira ati, niba nshaka kukomeza kubaho kugera igihe nzazira, bigutwaye iki? Wowe nkurikira. Kuva ubwo iryo jambo rikwira mu bavandimwe ko uwo mwigishwa atazapfa. Nyamara Yezu ntiyavuze ngo ntazapfa, ahubwo ati, niba nshaka ko akomeza kubaho kugera igihe nzazira, bigutwaye iki? Umwigishwa niwe mugabo wemeza ibyo byose kandi niwe wabyanditse. Byongeye tuzi ko ibyo yemeza ari iby'ukuri. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Petero ahindukiye abona wa mwigishwa Yezu yakundaga. Twakora iki ngo tube abakundwa ba Yezu? Twakora iki ngo natwe tube abigishwa Yezu akunda? Kuba abakundwa ba Yezu bisaba iki? Uyu munsi tariki ya 27 turahimbaza Mutagatifu Yohani Ntumwa, mwanditsi w'Ivanjiri. Mutagatifu ntasanzwe, nyamara ibyo yakoze ko yabayeho, wabishaka wakwemerera Yezu nawe yabigeraho. Yari umurobyi nka se Zebedeyi, akaba umuvandimwe wa Yakobo. Ngo barimo baroba, Yezu Kristo arababwira ati, nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu. Ngo nuko basiga se Zebedeyi, basiga n'ubwato, bakurikira Yezu. Bahise bumva muri iryo jambo rya Nyagasani ko kubagira abarobyi b'abantu bikomeye kurusha kuroba amafi. Ubundi amafi yaremewe cyangwa se abaho neza ari mu mazi. Yakuwe mu mazi akajya imusozi ko ari ukugira ngo amafi arishe se? No, aribwe. Yakuye mu mazi ukayashyira imusozi no kugira ngo apfe aribwe. Yohani rero ari mu bumvise ko nimba hari abantu bakeneye kurobwa, nimba bimeze gutyo, abantu ntibaremewe kurohama kuba bari mu mazi. Abona kuvuga ni ikimenyetso cy'uko bari aho batagomba kuba bari, ahubwo agomba kugira uruhare gufatanya na Yezu Kristo kubakuramo. Nibyo yakoze rero. Hanyuma akurikira Yezu, agendana nawe, amwiga ingendo. Mwibuke cya gihe ngo we n'umuvandimwe Yakobo nyina ajya kubavuganira ati, nugera mu bwami bwawe Nyagasani muzamushyira iburyo undi bumoso, ati oya, byo si ibyo bitanga, cyakora iyo nkongoro bazayinyweraho. Arabyumva. Ubwo basangiraga isangira rya nyuma, niwe ngo wari wigamye mu gituza cya Yezu, ikimenyetso cy'urukundo. Nange kuvuga ngo n'ubwisanzure yari amufiteho, ni wari muto mu ntumwa, nange kuvuga ngo yariteteshaga, nanze kuvuga kwibebeza nk'abubu. Kamwisanzuraho ka ngo akanama akaba yanamubaza ati, ariko ninde ukugambanira? Yohani uwo nguwo, abandi bose barahunze aragenda, niwe wakurikiye Yezu kugera ku musaraba. Munsi y'umusaraba ninge kuvuga ngo niwe watumye Yezu Kristu aragakiriziya ye mubyeyi Mariya,
cyangwa saraga Maria Kiliziya. Ubwo yavugaga ati mwana dore nyoko, akanabwira Bikira Maria ati mubyeyi dore umwana wawe. Ni Yohani wari uraho ngaho aduhagarariye twese. Igihe kizuka Yohani ngo yari rukanse ajya kumva, ariko yanga kwinjira mbere ya Petero. Ngo Petero amaze kuza yinjira mu mva aritegereza, hanyuma na Yohani ngo aritegereza, kuri Yohani bahita bongeraho ngo aritegereza nuko aremera. Yohani kandi yo yandika atwigaragariza nk'umwigishwa Yezu yakundaga, nubwo ubihamya ngo kandi byahamya n'ukuri. Yakoze iki rero kugira ngo yumve ari umukundwa wa Yezu? Ese abandi bo ntiyabakundaga? Abandi bo ntiyabakundaga, yarabakundaga. Ariko ibanga rye ryari rihe? Ryari ukumva akunzwe na Yezu. Abakristo benshi turwana intambara yo gukunda Yezu, ni byiza. Tukarwana intambara yo kurwanya icyaha, nabyo ni byiza. Ariko igihe wumva utarakundwa na Yezu, utaraba umukundwa wa Yezu, igihe wumva utari umukundwa wa Yezu, kumukunda birakurushya no gukunda abandi bikakurushya. N'abafite ababakunda, baba bashakanye cyangwa n'abandi, igihe warangize uje kumva kuriya muntu agukunda, kumukunda birakorohera keretse iyo ufite ikibazo. Muri iki gihe hariho abantu babagore ikunda, ugerageza gukunda winzanaho uburyarya, kandi warugerageje kumukunda disi, abo nabo babaho ni babagore ikunda nyine, rimwe na rimwe n'ingaruka z'ibikomere. Tujye tubasabira. Yohani rero ntabwo yabaye bagore ikunda, yumvise akunzwe na Yezu, yakira urukundo rwe ku buryo yibonaga mu bandi akumva hari ni we akunda gusa, kandi n'abandi yarabakundaga. Nicyo Yezu Kristo agushakaho, kwakira urukundo agukunda, kumva kwa gukunda. Ni wumva kwa gukunda, ukakira ukunda gukunda, n'ibindi bizaziraho, bazakureba bumirwa. Dore bimwe mu byo twakora kugira ngo natwe tuba bakundwa ba Yezu nka Yohani. Turarebera ku byo Yohani we yakoze cyangwa ibyo twumvise mu masomo matagatifu. Isomo rya mbere ryatubwiye iki? Ibyariho kuva mu ntangiriro nibyo twiyumviye kuri jambo nyirubugingo, ibimwerekeho twiboneye n'amaso yacu tukabyitegereza tukabikorakoza ibiganza byacu, nibyo namwe tubamenyesha. Muri iyi nteruro harimo ingingo nyinshi. Icya mbere cyatumye Yohani yumva ari umukundwa wa Yezu, natwe gishobora gutuma twumva kuba gishobora gutuma tuba bakundwa ba Yezu, ngo nukumva jambo n'ibimwerekeyeho. Ngo kugira gute bavandi? Kumva jambo n'ibimwerekeyeho. Turi mu bihe bya Noheli, kuba bakundwa ba Yezu bidusaba kumva jambo n'ibimwerekeyeho. N'umuntu wese udukunda cyangwa dukundana, ikintu cya mbere gishobora gutuma tumenya ko dukunda harimo no kumwumva. Ntabwo wavuga ko ukunda umuntu cyangwa umuntu agukunda mutajya muganira, cyangwa se igihe muhuye ari uvuga gusa ntutega amatwi ngo nawe akubwire. Yohani rero yamenye kumva jambo, amenya no kumva ibimwerekeyeho. Iki gihe cya Noheli kitubere igihe cyo kumva jambo yigize umuntu, kumwumva mu ijambo rye, kumwumva mu ijwi ry'abakene, kumva ibitangaza dukorera, kumva ijwi rye rivugira mu mutima wacu. Ikindi cya kabiri dushobora gukora kugira ngo twumve natwe turi abakundwa ba Yezu, ngo ni ukureba no kwitegereza ibimwerekeyeho, ibyo twiboneye n'amaso yacu tukabyitegereza. Ni iki Yezu Kristo yakweretse? Tekereza ibitangaza yakoze mu buzima bwawe, uyu munsi wongere ubirebe. Wabonye iki? Waramubonye ari muzima mu Karisitiya, mukanya uraza kumureba. Nagira ngo mbasabe igihe cya consecration, tuze ku amashyi, tuze uyu munsi tuyihorere, ntacyo bitwaye. Ahubwo none twitegereze n'amaso yacu, tumurebe, tumurangamire, nitwubike umutwe tumurebe, tumurebe n'amaso yacu. Arashaka ko tumurebe. Tekereza kuba waza gusurwa n'inshuti yawe cyangwa wajya gusura inshuti yawe, ntimurebane,
akajya mu nzu akaguma hanze umwe akajya mu nzu nde hanze mukajya muvugana gusa hari giye biba bitaryoshye ubu none uhaje unikorana buhanga n'abari kure bakoresha video call bakavuga barebana Yesu Kristo arashaka kumureba n'amaso yawe cyazana ngo uje umureba kenshi mu Karisitiya ushengerere umubone uko umushengerera kenshi ukamureba n'amaso yawe urushaho kumva ukuntu uri umukundwa mu maso ye kandi nawe bikagutoza kumukunda ntuzatinye no kumureba n'amaso yawe mu mukene wambaye ubusa mu mushonje usabiriza mu waburaye nawe niwe hari uburyo butandukanye kuyereka oya kweretse ati shobora ko yarakweretse mu mwana wawe yarakweretse mu mwashakanye yarakweretse mu kazi kawe arakuyereka ati uyu mugoroba hamwe mu hantu atwerekera cyangwa mu buryo umwe mu buryo atwiyereka tukamureba n'amaso yacu mu sakaramentu y'Ukaristiya no mu bindi bitangaza dukorera icya kabiri dushobora gukora kugira ngo twumve turaba icya gatatu dushobora gukora kugira ngo twumve turaba kundwa ba Yezu ngo hano bavuze ngo ibyo twiboneye n'amaso yacu tukabyitegereza tukabikora koze ibiganza byacu Yezu Kristo ngo Yohani yamukozeho nawe Musa arashaka kumukoraho mu biganza bisukuye umuhabwa mu Karisitiya arashaka kumukoraho mu murwayi kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID arashaka kumukoraho mu mushonje arashaka kumukoraho mu waguhe mu kiuzamu rutihumura n'umundi buryo bwinshi aguha bwo kumukoraho hari abantu muri iki gihe barimo bashyiraho inyigisho zituza kumukoraho zitumukuza kumukoraho ngo biganza byacu biranduye n'ese mutekereza ko ibyo biganza byacu byanduye kurusha iminwa yacu bavande simbizi arashaka tukamukoraho ngo tukabikora koze ibiganza byacu nta nubwo ari kumukora ngo ni kumukora akora Kristo yeza kuzwe Yesu Kristo arashaka kumukoraho uyu munsi urabigenda uramukoraho ute rero ubizirikane icya kane ngo arashaka ko twungwa kugira ngo twumve dukunzwe nawe ni na ngombwa ko twunga umwe n'ubutatu butagatifu ngo maze twese twunga umwe n'Imana Data hamwe n'umwana wayo Yesu Kristo twunga umwe na Data na mwana hanyuma kandi cyo ni cya kane cya gatanu cyo bijyanye na no kunga umwe na Kiliziya nibyo cya gatandatu dushobora gukora kugira ngo kumve dukunzwe nawe twumve turabakundwa be no gukomera ku kwemera ngo ibyo twemeye twanabyumvise mu ivanjiri uwo mwigishwa niwe mugabo wemeza ibyo byose kandi niwe wabyanditse byongeye tuzi ko ibyo yemeza ari ukuri kandi ibyo ngibyo ngo kwari kugira ngo abantu bemere icya karindwi no kwamamaza ijambo ry'Imana kwamamaza Yezu Kristo waje mu buzima bwacu nk'uko Yohani yabigize icya munani ari nacyo nsorezaho ibanga rya Yohani ryari nashingiye ku gutuza akumva Yezu akazirikana iyobera ry'urukundo uzagerageze kumva haba ivanjiri ya Yohani haba amabarwa atatu yose ya Yohani amabarwa yose ya Yohani muzagerageze kuzirikana ibyahishuwe mwumve ukuntu yacengeye mu mutima wa Yezu akumva amabanga y'urukundo rwe akota urwo rukundo rwe twemere dukundwe two kumubera aba bagore ikunda Yezu Kristo arashaka kudukunda iduhunga urukundo rwe ahubwo turwakire niturwakira turugeze ku bandi niturwakira tukarugeza ku bandi amahoro y'Imana arenze kitubwenge cyose azasendera mu mitima n'ubitekerezo byacu muri Kristo Yesu watuvukiye